iyi video yafashwe ubwo izo video zafashwe nabizi nza kuzibona nyuma. Ese kuki wagiye ufite rock isa nk'iya Buravan? Wari usanzwe uzi ko usa nkawe? Nyumva nubwo ubizi iby'urukundo nkukunda, ireka mbikwibutse baju atutaza bibagirwa. Byigeze bikuba ko bakubwira ngo usa nka Buravan uri mu minsi yo kwihebuka ugatangira kwireba ukavuga ati byibuza ugatangira kubona kuri mwiza wenda nyuma mbere arabona guri mubi? Nashize heza nigeze ngira wenda nk'abandi bana ntabwo nakuranye n'ababyeyi. Ntabwo yakuranye n'ababyeyi? Ariko nyine urumva kandi urumva umwana wakuranye utarakuranye n'ababyeyi aba kwa nyirakuru nabo batifashije. Wavutse ababyeyi bawe batariho? Oya, navutse batabana. Batabana. Mama na papa batandukanye ukiri umwana ubwo. Ni iki ujya wicuza mu buzima busanzwe? Ikintu nicuza n'ubundi numva ko cyari ikibazo kigiye no kuba ntarahuye na YB akiriho. Simfite amagambo yabivuga uko mbitekereza muri inzozi zanjye. Sweet Jesus. Yes, reka nongere mbahereze ikaze bakunzi bacu, nanjye mbasaba mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese impande n'impande zitandukanye z'igihugu. Uyu munsi rero ngarukanye n'umusore ukiri muto, tukaba tugiye kuganira byinshi bigiye bitandukanye. Guhaye ikaze. Murakoze cyane kuduha ikaze, twishimiye kubana namwe kazi. Umeze neza cyane? Meze neza, ndashima Imana. Urishimye? Ubuzima bugenda neza se? Gake gake. Ndumva batangira wibwira abantu batakuzi bakabanza bakamenya umuntu turi kumwe muri kano kanya. Nitwa Niyo Mpano, ndi artiste. Ni mu magambo make nyine nitwa Niyo Mpano. Yego. Niyo mpamvu tugiye gukorana ikiganiro, ariko turaza kwibanda ku buzima bwawe cyane cyane, tuganize ku mateka yaranze ubuzima bwawe. Ariko mbere na mbere turabanza duhere kuri kano ka video ngiye kukwerekana, abonye ejo bundi warapostinze. Ngiye mbona nirukanka kiranzure ukane muri play wanze urebe tuhite twinjiramo neza. Iyi video yafashwe ku itariki 26. Yego. Iki cyumweru tuvuyemo cyashize. Twari turi muri arena twagiye kwizihiza ibintu byiza umuvandimwe wa YB yakoze. Twagiye kwishima kabisa. Ubwo izo video zafashwe nabizi nza kuzibona nyuma ku mbuga nanjye ndazipostinga, ubwo niko wazibonye. Tukurabona nanjye nanditsemo ngo ngese ngo ni bande bafashe izi video. Twari turi muri arena nyine cyo izo video zafashwe. Wowe wagiye muri arena, wagiye muri ya show yo kwizihiza ibyo Buravan yasize. Wagiye wowe ugamije iki? Ese kuki wagiye ufite rock isa nk'iya Buravan? N'urukundo nakundaga YB no kuba nyine twari tugiye mu bintu bye. Twagombaga wenda kuba dufite kimwe mu bintu yasize, look n'ibindi. Icyo gituma cyane nabikoze, ariko ahanini ni urukundo. Namukundaga, mufatira icyitegererezo. Ubwo njya muri arena nyine nanjye nk'abandi bantu, izo video zifatwa gutyo nyine. Yego. Wari usanzwe uzi ko usa nkawe? Gake, kuko niba kibabimbwiraga. Okay, tuganizaho kuri uriya munsi wakugendekeye. Hari ukuntu umuntu agenda muri show nta bushobozi afite naki, urumva nyine wari byari bimeze bite? Uriya munsi ikintu kidasanzwe cyabaye, ibintu nk'ibyo? Uriya munsi ibintu bidasanzwe nibyo byambaye, ko nagiye nyine nkuko ni ari urukundo gusa. Nkigera kuri arena nahageze nsanga umujama ukorera igihe. Nyiva kuri moto yari kumwe n'umukameramani we. Nyiva kuri moto ndavuga nta n'umunota washize, nyiparukura moto mwemo kasike yesa amagara gutya. Arahamagara arambwira ati se witwa ngo iki? Sinzi ukuntu yitwa, gusa akorera igihe. Ni nako kantu nagapostinze n'abantu ku gihe. Ko nahise nkora nagiye ahita ambwira ati ngwino hano. Arambwira ati wamaye ikiganiro. Tuvuga naribi kuko nandi umu artiste kandi ndashaka abantu bamenya. Ubwo nyine dukora gutyo. Aravuga ati arambwira mu kiganiro usanga Buravan se bimeze bite, kuje hano bimeze bite? Ndavuga ati nje mu gitaramo hanjye nk'abandi bose. Ubwo namaze gukora, ariko ubwo twakoze ikiganiro
twagiye kugisoza aho inyuma huzuye abantu nyine bari kureba batangaye turakirangiza ubwo turakirangiza njya mu bindi njya kwigurira agatike ka Ilegira kuko nari ngiye kwicara muri 5 ubwo maze kwigura ndinjira abantu batangiye kumbwira twifotoze ndinjira maze kwinjira ubwo ngezemo indani uw'inyarwanda nawe barambonye arambwira ati wambare ukama ikiganiro abandi bwo nabo hasi benshi cyane bari abanyamakuru bari bahari nyine turakubita dukora ikiganiro cyiza babi kuvuga Buravan wamubona gute se ni kubera iki abantu bajya bakubwira ko musabwa ariko inyuma hari huze abantu abamama bari gufotora byari nyine ugiye kwinjira mu bishiye 5 ngiye kwinjira muri bishiye 5 birangira reka wenda akaba harahaye amakosa nkicara aho nari niganyijwe ariko nyine naga ariho nicaye byarangiye bamaye undi mwanya nenda wo guhaye nyine ndashaka ko tubwira ukuntu byaje reka tubyire twitarukije ngije gusa nyine aho nari kwicara siho nicaye byarangiye nicaye wowe wari wishyuye 5 wisanga wicaye muri VIP ahantu heza cyane kabisa isuko cyagenze biti nanjye ntabwo nzi ukuntu byagenze ariko nyine nagombaga kwicara aho hantu cyangwa wabwiye abantu kuri muri umuna Buravan oya kuko nahagera harimo abantu no kugira ngo ngere aho ngaho hari bamwe muri umuryango nyine babigizemo uruhare ngo nicaraho ariko tubirenga urumva ukuntu gahunda ziba zimeze n'ubundi abantu tugomba kubaha amakuru none se ugura yahisha agira ngo bumve yuko hari abantu batetesheje cyangwa se biciye mu myanya itari yabo hari n'abandi urumva nyine bavuga ati bari baga ku butoni niyo nyango ariko ntago ari kwakurebera ku butoni kuko hari umunsi wa Buravan kandi ntekereza ko nimba famille ivuze tuye umuntu nicara aha ese ubundi kuki utari waguze VIP cyari ikibazo cy'ubushobozi nta bushobozi ufite nta bushobozi wari ufite ntabwo mfite nk'uko bivuze okay banza turi imbere gake tubanza tunumve ko ugeze kuvuga ngo nawe uri umu artiste banza turi imbere ka tuna turi imbere karimbo ka Buravan byabyiza kurushaho inyumva nubwo ubizi iby'urukundo nkukunda ireka mbikwibutse baju atutazabibagirwa mu magana yose abeza bose nawakuza imbere nyampinga urabahiga nakuvaho nkajya he you so beautiful I don't wanna grow with you so beautiful I swear to God I always be there for you oh yeah mama ese mbwira ubona bishoboka oh yeah mama nukuri sinabikora oh yeah mama nanabigerageje sinabishobora oh baby oh yeah mama oh yeah mama hello baby now urabibona ko you're lonely so don't you walk away kubera ko you mean the way to me fresh cyane none reka tuganire sibyo hari ibintu byo biba ku bantu umuntu bakagira bakamubwira ati akusa nk'uriya muhanzi ariko usanga akaba ari umuntu wari warihebye abantu bamubwira ibintu bitandukanye byigeze bikuba ko bakubwira ngo usa nka Buravan uri mu minsi yo kwihebuka ugatangira kwireba ukavuga ati byibuza ugatangira kubona ko uri mwiza ndanya nyuma mbere arabona uri mubi n'undi arabizi ibihe umuntu agenda acamo waraciye mu buzima butari fresh bwa kera butari neza nyine urumva ubwo buzima bubaho wihebye nyine naho ngaho wihebye wihebaga ngo wumve uri mubi oya ntago nigeze niheba ngo mvuge ngo ndi mubi nyine byari by'ubuzima kureba ese background nyine ejo hazaza hameze gute urumva nyine nicyo kigutera kwiheba ariko ntago nigeze niba mvuga ngo ndi mubi yani ibyo ngibyo nyine akantu akajya sa nk'umuntu se ni gute ahubwo nabyo byagiye bimotiva kumbwira ngo usa nk'umuntu nge nari mu buzima bwa fresh ambwira ngo ngusa nk'umuntu mbona ari mu buzima bwiza abane ati nari nubwo nihebye nubwo bitameze neza ariko look yanjye nshobora kwansa nk'umuntu nyine ufite icyo afite tu hari ryari bakubwira ko usa nka Buravan ari nk'ubwa mbere babikubwira
2018 Yego. asohora Sibel nibwo umuntu wa mbere abimbwiye kabisa. Uwo muntu abikubwiye ninde? Ni umuntu usanzwe uri aho tu maybe uko ari nk'umukunzi we. Yari umukobwa? Oya yari umuhungu. Umuntu wa mbere abimbwiye yari umuhungu. Nibere muri ubwo buzima butari fresh kabisa. Arabimbwiye ati akora wabaga mu we buzima nyine uvuga kuri ko ngo butari fresh. Nyine no buzima butari bwiza reka tubwire byari ibintu bagishamani. Oya ariko reka nkubwire. Urumva ari ukuntu umuntu ashobora kubona urabona iyo umuntu yaje kuri social media abantu bakamubona nk'ungu umuntu ashobora kubona waraje muri cya gitaramo n'iki cyatuye umuntu abayeho ubuzima bwiza afite umufungo. Ariyo mpamvu ugomba kuvugisha icyo ngo nabwira cyo nta buzima bwiza mbayemo, nta buzima bwiza nigeze mvamo, nta hashize heza nigeze ngira wenda nk'abandi bana. Nicyo navuga ariko dukomeze kabisa. Ntabwo gishaka kuvuga hashize hawe. Kubera yuko ntabwo nyishaka kubavuga bro. Nyine ni ibintu birebire mana nashaka kwibuka kuko nanjye bituma hariye byatuma nyine nkaba narira kuri kamera ariko nanjye mfite umwanya wo kumva ibyo birebire bro. Mfite umwanya wo kumva ibyo birebire n'abantu badukurikiranye nabo bafite umwanya wo kumva ibyo birebire. Nyine hari igihe byanzamura emotion nkaba nta kibazo munsi hari abakobwa benshi bakurikirana kino kiganiro biteguye urumva. Ntabwo nakuranye n'ababyeyi. Ntabwo yakuranye n'ababyeyi. Ariko nyine urumva kandi urumva umwana utarakuranye n'ababyeyi aba kwa nyirakuru nabo batifashije. Umva ntabwo bwari ubuzima bwiza. Nyine nawe urabyumva n'undi uwo ari we wese noneho akarishamikiye hazamo n'amazina y'abandi bantu. Ntabwo nshaka kubivuga nyine barabyumva abandi bantu turi buyazanemo. Ariko iyo uvuze ngo ntabwo nakuranye n'ababyeyi, wavutse ababyeyi bawe batariho? Oya navutse batabana. Batabana. Mama wawe na papa wawe batandukanye ukiri umwana ubwo? Bro ati tukabyorera bro. Yareka tubyihorere. Oya reka dukomeze. Okay ushaka wenda ari umuntu umwe inbox na ikintu cyambere gihari sibyo. Ikintu cyambere gihari ntabwo ari byiza. Burya hari igihe iyo uri kuvuga ibintu byaranze ubuzima bwawe hari isomo uri gutanga ku bantu runaka sibyo. Nkuko nawe mbere uri mu buzima bubi wabonaga Buravan ukavuga ati mfite aho nzagera. Naka kanya hari abantu bari kukubona bari mu buzima nk'ubwo waciyemo bakavuga ati nanjye bizakora. Icyo nabwira cyo uri imbere uriya igihe ikibazo cyari iki gihe. Ikibazo cyari iki gihe kubera yuko igihe nicyo gisobanura ibintu. Kurumva nari ndi mu gihe kitari fresh ariko undi mu kindi gihe navuga ngo ndi kubona none ejo hazaza ko ashobora kuba hazima. Icyo gihe wabaga i Kigali uyu muntu wambere bimbwira ntabwo nabaga i Kigali. Umuntu wambere bimbwira ko nsanga wabibi ntabwo icyo gihe nabaga i Kigali nabaga ku cyaro mbana na mukecuru. Uko ngo nta nubwo wakuriye mu Kigali. Waje Kigali ryari? Naje Kigali se burasi nka 2021 niba atari na 2021. Na 2022. Uzi Kigali uzanywa n'ibiki n'ibijyanye n'iki? Naje nje gushakisha nk'abandi bajene bose tu nje gukora. Abantu nigeze kubona ikiganiro kwa Irene barimo ngo baragutamika gike. Baranubigarura baranubivuga. Ariko ntago nshaka kubyibuka bro. Nyine hari ibintu mana hari igihe ugera igihe nyine byarabaye pe abantu babishaka bagende bari iki kiganiro kwa Irene kiriho ariko ntago nshaka kubigarukaho kabisa. Abakozi hano bakaza bakugaburira. Oya tu Sri bamba nakivamo kabisa. Reka twikomereze mani ubu turi kubaka ishusho y'ahazaza heza. Ntabwo twirengagiza hahise kuko iyo hagarutse ari igihe wibuka nyine hashize hawe ukavuga nyine hakagutera kuba wakwiheba kandi turi kwizerera mu hazaza. Yego. Ni iki ujya wicuza mu buzima busanzwe? Ikintu nicuza ikintu nicuza ni ukuba ntazigera mbayeho neza nawe bifitiye akamaro. Ikintu wicuza ni uko ikintu ubona ko cyicuza ra ubu nta kintu nicuza ahubwo ikintu nazicuza nuko nazigera mbaho neza nta muntu bifitiye akamaro. Yego. Banumva nazabaho bifitiye abandi akamaro bigize. Ariko ubwo ngubwo rwo nta kintu wicuza urumva bimeze neza ariko nta muntu ubura ikintu wicuza ati wenda hari ikintu nakagombye kuba narakoze nkaba naragikoze. Ikintu nicuza n'ubundi numva ko cyari ikibazo kigiye no kuba ntarahuye na YB akiriho. N'uwo dushaka guhura nawe ukamubwira ko muzi. Oya
ndi nk'umufana we ntabwo nigeze kugira ngo mubwire ngo turasa nk'umufana we nk'umuntu wakundaga ibikorwa bye njye niyo bivuze ngo turasa ntabwo njya mbibona. Umuziki umeze gute rero? Umuziki wanjye ndi gukora cyane ngo abajene ndebe ko babimenya kabisa, bamenya ko nanjye mari bakamenya nkanjye wahaye ibintu byiza y'abana kabisa. Ikintu kije kiguca intege mu bintu bijyanye n'umuziki wo mu Rwanda ni iki? Ikintu kinshi intege no gukora imiziki nyine na support yawe ifite uko uba nta hantu ukura ibintu byo gushora mu muziki ase kujyana nyine aya mafaranga kwishyura amavideo n'iki nabyo nyine nicyo kintu kinshi intege tukimbabaza. Ngo muri iyi minsi ufite akazi se? Shahapi kabisa ndaho ndikaraga bisanzwe ndiyatakira nkora akazi curuza icyangwe nyine urumva ariko kwataka abajene niba dukurikira barabizi ibyo bintu nikorera. Wiyatakira mu mujyi nk'abandi bajene bose kabisa. Biri kuvamo se gake ubona igihombo ugataha ejo kikabura gake. Uri muri ba bantu baza abantu bakahita ubu se no muri iyi minsi uracyabikora? Ndabikora ariko abantu nyine hari abantu bananca bakanga kungurira shango dore ngo nuze ngo nkaba nabwira ngo karibu tuguye imyenda ngo anyina akagira ngo ndi kumukinisha kubera ibintu byabaye. Reka nkubaze waje guhinduka umwataka gute? Shabro nyine urumva navuye mu byo nakoraga njya mu bindi njya mu bindi uri kumva Yasigaye kira kwicena. Se mbanje naje guhinduka umwataka gute? By'umupira oya ntago ari iby'umupira. Niko abantu nyine batashobora kumva ngo umwataka ni iki. Umwataka ni umuntu ni nk'umusherisheri sibyo navuga uhamagarira abakiriya muri shop itariye bakaba bamuhemba 1500 gutyo. Uri utabaye umwataka nta kandi kazi wumva wakora man. Nuko natubuze nadukora kabisa utuzi tw'umuntu aba yadukora kabisa twinshi cyane. Yego ahubwo ngubwo ubuzima rego ubundi buzima buguha ikintu iyo kije n'ucyakire ugashaka gufata ikindi icyo kiraguhitana cyangwa se kikaba kitana kubera ikizima kubera ko atari iki gihe cyagwaye cyangwa se ubuzima. Urumva rero nge nakiri icyo ubuzima buzanye ndakora kwa ubuzima bwawe bwakwekeje mu busheri cyangwa se muri bya boro byo gukurura abantu ati ngwino tuguhe karibu tukwambire. Yego hanyuma ariko hari ibintu byinshi urumva ntago umuntu aza ngo ahita avuga ati reka njye muri bino bintu sibyo ariko nanone amafaranga ukura muri ibyo bintu n'ibijyana no mu muziki se urumva nyine bazi nawe gukora ibyo bintu nta mafaranga bibamo ariho uzakura ibiciro byo kujyana mu muziki ariho uzakura ibiciro byo kurya ibiciro byo kwishyura inzu kwambara umva biba bigoranye kabisa. Niyo mpamvu uzabona nk'ubita nk'umwaka narabatama akantu bita undi nk'ubu ugiye kuri channel maze imyaka 2 na uploading ariko wenda nakoze ama featuring n'abandi bahanzi biba ari ibisazi nyine tubari ingorane kandi kuririmba biba birimo neza. Ubona hano umuziki wo mu Rwanda udateye depression cyane nawe ndagira ariko abajene njya mbona bavuga ko bazifite kabisango. Hari n'abantu babona ibintu by'imiziki bakabona ni ikigare bakaba bati nk'uyu mwana nimba akora ako kazi ko gukurura abantu nyine bakita kubwataka nekiza ko amafaranga abona atatekereza kuyajyana mu muziki ahubwo yashaka kandi kanakora akihindurira ubuzima akazajya yohereza n'ababyeyi mu cyaro kuko ababyeyi se nimba bose mu cyaro ukeneye kugira ukabohereza ukaba mu bintu by'inoze. Niyo mpamvu uzasanga ngiye nkora umuziki ari uko nabitse niyo tuvuge nabitse 200 nkazamara imyaka 2 yavamo ayo gukora umuziki nkaba ariyo njya gukora umuziki. Ese mama wamwohereza iki kumva muse mu cyaro shaka uko bya tusangira nyine amazi nk'inyoni wa mugari nyine twabonetse nitwo tusaranganya kwa papa waracyahari? Arahari kabisa. Bombi bose barahari bose bariho ariko nyuma bwo baje wenda kubana ntabwo baje kubana ariko uri kukubyinzana kandi ntabwo nashaka kubigarukamo ntabwo muri kubikuzanamo urumva tuba tugira ngo tuganire. Urumva ngewe n'ubundi nge nakuze ni papa nk'imama ntabwo nshaka kuzanamo abandi bantu byumva cyane. No hari ikiganiro nabonye nyine mbona ufitemo depression nyinshi nibyo maceka kugira ngo ngomozeho nibaze ntabwo yaba ari depression kuko nawe nigeze ngira
ahubwo nshobora kuba naraganirije abantu none ukabibona gutya ariko ntago nizi mfite depression kabisa. Ntabwo ujya wicara kumva urihe. Ngiye ibintu byambayeho mbifata nkaho ari ishuri ryambayeho kugira ngo nige ku buryo nyine byari nk'ishuri kugira ngo nige kwa binkomeze ahazaza kugira ngo byari nk'isomo kuri njye. Ntabwo mbifata nkaho byambabaza ngo hacitse igikuba ngo nyine byagombaga kuba kubera yuko bitaragombbaga kuba biba bitarabaye. Kuririmba byo wabitangiye gute kugira ngo wumve ko ugomba kuririmba nyibereye mu cyaro ndi kumwe n'umukecuru najyaga nirimbira muri korali. Abantu nyine bakavuga ati uzi kuririmba nza kubikora gutya nzi Kigali ndavuga ati wayi kuki wazagira gutya nkakora akaririmbo. Kiriya kiganiro cyo kwa Irene wabonye nicyo cyavuyemo support y'indirimbo ya mbere nakoze irasohoka kabisa. Mbere yuko ujya kwa Irene wari utarakora indirimbo nari naba n'umuhanzi. Ugeze kwa Irene uraririmba narandikaga bisanzwe gutyo nkazibika. Ngeze kwa Irene ndaririmba abantu barabikunda umuntu nk'abana ati nakubita ka audio undi ataka video nubwo abana baransapotinga kabisa karasohoka. Indirimbo ya mbere wanditse yari imeze gute ni nundi ari story nasa nkaho ari igitego ko story niyo nshaka rero turirimbe twumve gake ngo intandaro y'ibindiza sinjye nisanzeho kandi itangiriro ry'ibizanyiza naryo nzi ubanza nararuhetswemo story z'imipango yo kubaka ibipango n'igihuhanda cyarwana no kwihaza n'uwandamiza n'igisate cy'igihaza namukeza muwangabiye ishyo agasozi k'ubuzima kukurira bimbanye ingume ese wakosa najya mu gihome wenda nawe ngabagomea niyo ngiyo muri kuba story zanjye bati intandaro y'ibindi za sinjye ahubwo n'isi nisanzeho mbonye nyari nyine muri icyo gihe ndabaye wakora story nyine y'ibintu ndi gucamo ndayandika nyine wari igihe cyawe wari mu gihe cy'amarira nyine wirirgurira nuko byari bimeze kabisa. Nuko byari bimeze. Hanyuma muri kano kanya wenda uri kubona ubuzima bugana hehe bimeze biti? Ubuzima ndi kubona wenda aho ndi ngo biri ku mishusho yuko wenda ejo ari heza. Uri kubona ko wenda bishobora kugenda neza cyane sibyo? Okay. Ndagira ngo none turirimbire ku karimbo ka Buravan bita Malayika twite twikomereza. Simfite amagambo yabivuga uko mbitekereza uri inzozi zanjye za kumanywa ese mbyite paradizo sinyitandukanye umunsi nijoro kuko ntibanira n'akazuba iminsi yanjye yari Sunday cause of your love my baby nami nakupenda morning to night my desire my reason to live darling I love you Malaika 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 Malaika, Malaika, njefitaka Malaika, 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 Malaika. Okay, urakoze cyane. Hanyuma ni ikihe kintu ujya wibuka kuri Buravan? Iyo utekereje Buravan ni ikihe kintu gikunda kukuzamo mbere? Ikintu kita kinzamo ni ukuntu yari umuntu wakundanaga, yari umuntu wakoraga cyane, yari umuntu wafatanyaga n'abandi kandi akaba yari umuntu wakoraga ibintu kabisa bizaramba bizahoraho tuzumva. Yego. Nk'ubu hari abantu benshi bagiye ariko hashize igihe gishize batakivugwa ariko ubu ngubu uyu munsi we turi kumuvuga nuko ari umuntu wakoze ibintu kabisa biri byiza.
cyo kintu mwibukiraho kabisa. Indirimbo y'ukunda ni iyihe wowe, indirimbo nyine y'ukunda kurusha izindi? He's so special, Papa girl, my color night, yeah, so love them. I'm proud I believe in you. I think she was up, Papa girl. When I tell her she doesn't believe me. There's one line, there's feelings are real. Our love one supernaturally 25 and divide them up. And 1 + 1 = 1. When I'm with my number one, yeah, yeah, yeah. Yeah, niyo ngiyo ita supernatural. Ita supernatural. Okay. Reka ngushimire wowe wakoze, umuntu ushaka kugukurikirana gusanga kuziye mbuga. Ya Instagram niyo mpano, TikTok, Twitter, hose kabisa nkoresha niyo mpano. Yego. Hose ni niyo mpano. Ya. Telefone ni 079 0 36 30 45 kabisa. So urakoze cyane. Mwakoze cyane namwe.